Twongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi ba Isange TV Show, mwe mwese mutwereka ko mudukunda ndetse mukadukurikira kuri iyi channel yacu ya Isange TV Show. Njye tubana kenshi cyane muri ibi biganiro tubagezaho, aho tuganira ku biribwa bifasha umubiri kugira ubuzima bwiza, ni Uwase Diane. Uyu munsi turavuga ku kiribwa cyiza cyane kandi cyoroshye kubona, aricyo cyitwa icunga cyangwa se ironji. Abenshi tuyafata nk'icyo kunywa, ariko waba uzi ko amacunga cyangwa se amaronji afite akamaro gakomeye ku buzima bwawe? Rero twabategura ikiganiro cyiza kandi giteguranye ubuhanga bwinshi, aho tugiye kubabwira ibyiza by'amacunga cyangwa se ibyiza by'amaronji. Wowe rero uyakunda cyangwa se wowe uyafata udasobanukiwe by'umwihariko akamaro kayo ku mubiri wawe, ndi hano kugira ngo nkumare amatsiko. Reka rero turebere hamwe ibyiza by'amacunga. Icyiza cya mbere cy'amacunga, arimo vitamine C nyinshi cyane, ifasha kongerera umubiri ubudahangarwa no kurinda indwara z'imbeho cyangwa se kongerera umubiri ubudahangarwa. Amacunga cyangwa se amaronji nanone ifasha uruhu gusigara rusa neza kubera antioxidant na vitamine C, bikarinda gusaza uruhu. Urumva kubera ko dusangamo antioxidant nyinshi ndetse na vitamine nyinshi, vitamine C iri ku kigero cyo hejuru cyangwa se vitamine C nyinshi, birinda gusaza k'uruhu cyangwa se bikarinda uruhu rwawe gusaza imburagihe. Murumva ko amacunga ari meza. Reka turebe icyiza cya gatatu cyo kurya amacunga. Kurya amacunga birinda umuvuduko w'amaraso, kuko amacunga afite potasiyumu ifasha amaraso gutembera neza. Murumva neza ko ikigero cyawe, waba muto waba mukuru, yaba abakuze, ni byiza ko ufata amacunga kugira ngo bikurinde ibibazo by'umuvuduko w'amaraso cyangwa se bitume amaraso atembera neza mu mubiri. Reka turebe icyiza cya kane cy'amacunga. Amacunga afasha mu igogora. Kubera fibre nyinshi ziba mu macunga, bituma igogora ryawe rigenda neza, bikakurinda cya kibazo cya constipation cyangwa se cyo kwituma bigoranye. Rero urumva ko amacunga akomeje kuba akarusho mu mikorere y'imibiri yacu ya buri munsi. Reka turebe icyiza cya gatanu cy'amacunga. Amacunga arinda kanseri zimwe na zimwe, cyane cyane izifata urwagashya n'amara, bitewe n'uko bifite antioxidant cyangwa se bya bintu twabonye bisohora imyanda mu mubiri, bityo rero bigufasha gusigara uruhu rwawe rumeze neza. Ni byiza rero ko urya amacunga kenshi kandi ukayarya mu buryo bwiza bwagenwe. Reka turebe icyiza cya gatandatu cy'amacunga. Amacunga afasha kugumana amazi mu mubiri, kuko ku kigero cya 80 ndetse hagati ya 80 na 90% by'amacunga bigizwe n'amazi. Rero urumva iyo uriye icunga umubiri wawe nibura uba wongereye amazi. Rero niyo mpamvu dusanga amacunga afasha umubiri kugumana amazi yawo cyangwa se afasha umubiri kwiyongera kw'amazi yinjira mu mubiri. Ni byiza ko urya amacunga kugira ngo nawe aya mazi mu mubiri wawe uyabone, uyabyaze umusaruro. Reka turebe icyiza cya karindwi. Bifasha mu kubungabunga ubuzima bw'amaso kubera vitamine A irimo ndetse na carotenoids, bituma imikorere y'amaso yawe, amaso agomba kumera neza ndetse bikakurinda bya bibazo by'ubuhumyi cyangwa se ibyo tuzi nka night blindness. Ni byiza cyane rero ko ukwiye kurya amacunga kandi ku kigero cyiza cyangwa se gishimishije. Ni byiza ko amacunga wibuka kuyarya, ndavuga ubwo igihe wayateguye neza ukayakorera isuku, bitewe n'uko nanone igihe waba wayafashe utakoreye isuku bishobora gutuma umubiri wawe wandura cyangwa se watakwa na zimwe mu ndwara, bitewe n'uko amacunga yawe wayariye cyangwa se wafashe umwanzuro wo kuyarya utayakoreye isuku. Ibuka rero kuyakorera isuku kugira ngo uyarye izi vitamine uzibone. Reka turebe icyiza cya munani ari nacyo cya nyuma. Amacunga afasha mu kugabanya cholesterol mbi mu maraso. Urumva neza ko iyi cholesterol mbi cyangwa se bya binyamavuta twabonye bishobora gutuma imitsi yifunga cyangwa se bigatuma amaraso adatembera neza mu mitsi. Urumva amacunga afasha mu kugabanya cholesterol mbi, bityo bigatuma amaraso atembera neza mu mubiri, bikaba byanakurinda zimwe mu ndwara zataka umutima. Rero ni byiza ko mu mafunguro yawe mu mbuto ushyira hafi cyane. Ngira ngo mbibutse ko amacunga tuyasanga mu gisate cy'ibyo tuzi birinda indwara, ari byo imboga n'imbuto. Rero ni byiza ko mu mbuto ukwiye gufata cyangwa se zidakwiye kubura hafi y'amafunguro yawe, ukwiye kwibanda ku macunga. Wakwibaza ngo ese amacunga ntayarya nte? Icya mbere, icunga ni ukurirya ari ribisi, igihe warironze neza, ukoga intoki n'amazi meza ndetse n'isabune, ukarirya urikase, ugakuramo ziriya mbuto ukarirya. Ndetse hari n'abifuza ko amacunga twababwira uburyo bayarya bundi butari ubwo kurirya ari ribisi bisanzwe. Ushobora no kunywa cyangwa se ukarikamuramo uriya mutobe waryo, warangiza ukawunywa. Ni byiza kuko amacunga murumva ko aba afitemo isukari y'umwimerere cyangwa se isukari natirere idafite ikintu kinini iri buze kwangiza. Rero ni byiza ko twibanda kurya izi mbuto zifite isukari iri natirere cyangwa se zifite isukari nziza. Amacunga mwumvise akamaro kayo, haba mu kudufasha gutuma uruhu rusigara rusa neza, mu kudufasha mu igogora, kudufasha mu kurinda kanseri zimwe na zimwe, ndetse no gufasha imibiri yacu kugumana amazi cyangwa se gusigarana amazi. Rero ibi byose ndabikeneye, urabikeneye, nta muntu utabikeneye. Ni byiza rero ko mu mbuto ziguhora hafi wibuka gushyiramo amacunga kugira ngo uyafate kandi neza. Ndabibutsa ko ari zimwe mu mbuto cyangwa se mu mbuto tubona byoroshye. Nguko uko amacunga rero ari igisubizo cy'ubuzima bwiza. Ariho igihe cyose, araryoha kandi arengera imibiri yacu cyangwa se arengera umubiri wawe mu buryo bwisanzuye. Ntuzibagirwe kuyarya buri munsi cyangwa kunywa umutobe w'amacunga karemano. Rero turabashimiye mwese twabanye, mbibutsa gukora subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu mu ba mbere, ndetse nunareba iyi video wibuke gusiga like. Ndabibutsa abantu banjye, ni ukuri mutwereke ko ibiganiro byacu bibanyura, duhe like ndetse munatwandikire comment. Ngira ngo umukunzi wacu wari wadusabye ko twazamubwira ku byiza cyangwa se ku kamaro k'amacunga, iki kiganiro kiri buze gusiga yumva asobanukiwe kandi yumva akwiye kugumana natwe, kubera ko ngira ngo turaba tumumaze amatsiko. Turabashimiye rero, njye twabanye nk'ibisanzwe, amazina ni Uwase Diane. Mukomeze kugubwa neza, mukomeze kudukurikira, tubabikiye byinshi byiza kandi mukeneye. Murakoze, amahoro y'Imana abane namwe.